Canada ni bimwe mu bihugu abantu benshi bari kwimukiramo muri iyi minsi, yaba abavuye muri Afurika, muri Aziya, muri Europe n'ahandi henshi. Muri iyi minsi Canada igezweho, abantu benshi bari kuyijyamo. Uyu munsi rero nifuje kuba nabasangiza njyewe uko mbibona, twibuke kuba numva uko mbibona, nigendeyeho ikintu ntekereza ko gishobora kuba gituma abantu benshi bifuza kujya muri Canada. Mbere yuko ntangira ikiganiro rero, ndifuza kubanza gushyira ibintu ahabona. Ntabwo iki kiganiro nkikoze kugira ngo nshishikarize Abanyarwanda kuva mu Rwanda, ntabwo iki kiganiro nkikoze kugira ngo nereke abantu ko u Rwanda ari rubi, rumeze nabi, kugira ngo abantu bose bajye hanze. Gusa nduvuze yuko n'ubundi hari abantu benshi bari kwifuza kujya hanze, yaba gushaka amaramuko, yaba gushaka ubumenyi, cyangwa kugira gusa mumenye aho kuko baravuga ngo akanyoni katagurutse ntikamenya aho bweze. Rero niba ufite muri gahunda yawe kuba wajya gushaka ngo urebe aho bweze, ndagira ngo gusa ngusangize ibyo usa nabonye muri Canada, yenda nawe byatuma uhaza, nawe ukaba wagira ku byiza njyewe nikundi. Impamvu ya mbere rero njyewe nishimira kuba ndi muri Canada ni uko Canada ifite environment iri sa. Nimvuga environment iri sa, ntabwo ndi kubabeshye ngo nta racism ihari cyangwa ngo nta bindi bibazo cyangwa kwicana biba ku isi. Kuva isi yaremwa kwicana ntabwo bizashira, hari abantu nyine ya meurtre zibaho. Hanyuma ku bijyanye na racisme, Canada harimo racisme ya ntabwo nababeshya ngo nta racisme ihari, gusa niba tugereranyije n'ibindi bihugu racisme ya Canada irihishe. Ntabwo navuga ngo ni byiza, ariko at least nta guca ku muntu ngo agucireho, nta guca ku muntu ngo agutuke ouvertement, yenda agirira racisme mu buryo aguhamo serivisi cyangwa mu bundi buntu ari bugutreating, ako ntabwo abikora ouvertement gutya. Njye rero nubwo wangirira racisme wayigumishije muri wowe, njyewe ibyo nabyihanganira nta kibazo, kuko nta hantu n'ubundi wagira ngo ibintu byose bibe biri ku murongo. Hanyuma nshaka kuvuga ibintu kuba hari sa nubwo hari iyo racisme nuko kwica n'abantu baba porte disparu n'ibiki byose nkuko ku isi yose bimeze, ariko at least hari degre imwe y'umutekano mba numva mfite. Mu Rwanda naho hari umutekano, twumvikane ntabwo mvuze ko mu Rwanda nta mutekano uhari, ariko ndavuga nko ku bantu bigeze gutura mu bindi bihugu, tuvuge i Burundi, tuvuge muri Congo, muri Kenya hari umutekano ariko bafite ruswa ibarenze byatari. Hanyuma hano muri Canada uba wumva utuje, environment nyine irise, uraryama ugasinzira, ntabwo uba wikanga ngo umuntu arakwinjirana, ntabwo usiga imodoka yawe ku muhanda ngo yibagirwe kuzamura ibirahure ngo uvuge ngo ndasanga radio bayitwaye cyangwa imodoka bayigurukanye. N'utundi tuntu duto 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 tukihari muri Afurika kubera inzara, hano usanga tudahari. Impamvu ya kabiri nishimira kuba ndi muri Canada ni uko healthcare yabo ari ubuntu. Healthcare navuga nka mituelle se, mu Rwanda ubwo tuyita mituelle de sante, ni ukuvuga ngo serivisi z'ubuvuzi ni ubuntu. Nimvuga ubuntu ntabwo nkubwiye ngo ibintu byose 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 ni ubuntu, ariko ibintu biri basic ni ubuntu. Amenyo hari serivisi bagukorera ku buntu, izijyanye na estetike ukazishyura. Amaso, amarinete, hari ibyo bagukorera ku buntu, hari ibyo wishyura pourcentage nkeya. Mu kanwa ibyo mu kanwa nari maze kuhavuga, n'ibindi nk'ibyo. Ni ukuvuga ngo yigo imisoro muri Canada, twishyura imisoro myinshi, ntabwo ibyo ndi bubibeshyeho, ariko at least imisoro wishyuye urareba ukabona ko yagize ikintu yakumariye. Imiti nayo hari imiti, ntabwo navuga hari imiti baguhera ubuntu, hari niyo wishyura pourcentage nkeya. Muri make urebye ku bijyanye na sante, Canada imeze neza cyane. Ugiye muri Amerika nibwo wakumva ukuntu kwishyura ibintu bijyanye n'ubuzima, ibintu byo kwivuza, ibintu by'imiti ni ikintu gihenze cyane muri Amerika, ariko muri Canada ni ibintu buri muntu wese ashobora kwafodinga, kandi niyo utabishoboye hari inzego ziba zibishinzwe wegera zikagufasha. Ni ukuvuga ngo upfa gusa kuba uri umu Canada cyangwa ufite PR, aribwo burenganzira bwo kuba waba muri Canada. Ntabwo wapfa kubera ko wabuze umuti, ntabwo wapfa kubera ko wabuze uburyo wivuza, kuko iyo udafite
ayo mafaranga yiyongera kuri ibyo by'ubuntu, hari ahantu ujya bakaba babigufashamo. Impamvu ya gatatu rero nishimira kuba muri Canada, yiyongera ngo ni nayo mpamvu nkuru cyane, ni power pasiporo y'Abakanadiyeni ifite. Ni ukuvuga ngo ufite pasiporo y'Abakanada, uba ufite access, uba ushobora kujya mu bihugu 183 utishyuye visa. Okay. Ku bantu bakunda gutembera nibo bari bwumve ukuntu ibyo bintu ari amazing. Yeah. Kubona visa, hari ibihugu ushaka kujyamo nk'umunyarwanda bikaba biri impossible, cyangwa bikagutwara nk'imyaka 5 kugira ngo uzabone visa yawe hano. Ariko iyo ufite iyo pasiporo, ushobora kubyuka uyu munsi ukavuga uti ubuzima bwa Canada burananiye, ngiye kujya hano, cyangwa ndashaka kujya gupima ikintu iki n'iki, cyangwa ndashaka kujya muri vacation, cyangwa impamvu zituma abantu batembera bava mu bihugu kujya mu bindi ni impamvu nyinshi cyane. Ubonye umugabo utuye mu gihugu iki n'iki, ntago bigusaba imyaka ingahe nko mu Rwanda, aho ushaka kujya nko muri Amerika cyangwa mu Bufaransa cyangwa hehe, bikagutwara imyaka myinshi kugira ngo usuze ajye gusura umukunzi wawe. Iyo ufite pasiporo y'Abanyekanada, ushobora kujya kwiga mu bihugu 183 batabanje kukurushya. Yeah. Ntabwo ari montaje, ndi gushyiramo ariko icyo kintu kirashimisha cyane. Iyo ufite pasiporo y'Abanyekanada, iyo power, iyo miryango igufungukira kubera gusa iyo pasiporo. Impamvu ya kane rero nishimira kuba ndi muri Canada, cyangwa impamvu ya kane abantu benshi baza muri Canada, nuko Canada navuga ko yifuza abayimigrant, yifuza abimukira. Mu bihugu byinshi baba bari kukirukana abimukira, mu bihugu byinshi ntabwo baba bashaka abantu bavuye hanze, bavuga ko ari umutwaro, ari ishaje kuri leta yabo. Rero Canada ni kontra y'ibyo bihugu byose. Canada ifite abacitizen bayo, abanyekanada benshi muri iki gihe bageze mu gihe cyo gusaza. Ni ukuvuga population nini y'Abakanada irashaje, ariyo mpamvu baba bifuza abantu baturutse mu bindi bihugu bafite kuraje, bashaka gukora ku buryo bazagakora bagateza imbere ekonomi ya Canada, bakishyura imisoro. Rero urumva ko ari byiza ko uza mu gihugu abantu bagushaka, birirwa batanga amapublicite, birirwa bavugira ahantu hose, bashishikariza abantu bavuye mu bindi bihugu, mbese ni igihugu wumva kiri welcoming, uzamo ukabona ko bagushaka, bakwishimiye. Impamvu ya gatanu rero nishimira Canada, cyangwa impamvu ya gatanu abantu benshi bifuza kujya muri Canada bayihitamo kurusha ibindi bihugu, ni uko Canada itanga opportunity ku bantu bose. Ntago ndi bukwereke ngo opportunity ziba zingana cyangwa chances ziba zingana. Tuvugishije ukuri, hari umuntu uva mu Rwanda yari afite classe arimo, classe sociale, afite urwego agezemo, amafaranga, ubushobozi yagerano bikamanuka bitewe n'uko akazi yakoraga hari atari ko ari bukomeze gukora hano. Hakaba n'abandi bashobora kuva bava mu Rwanda bari hasi, bagera hano bakazamuka muri classe, bakabona akazi keza, bakidevelopa kurusha uko bari bameze mu Rwanda. Ariko muri make, en general, mbese tuvuze muri rusange, abantu benshi baje muri Canada bagira opportunity nyinshi kurusha izo bari bafite hariya, byaba mu buryo nk'uko nabivugaga bw'amashuri. Hano hari amashuri ya leta aba ari ubuntu, iyo uvuze nk'uko tubivuga ngo primary na high school, amashuri aba ari ubuntu. Iyo ushatse kujya muri privy ujyamo, ariko basic aba ari ubuntu. Hanyuma wanareba no muri education, iyo ari ibihugu bya iyo ari ibigo bya leta, naho hari ukuntu minervale hamwe na hamwe usanga iri fair, idahenze cyane nko mu bindi bihugu. Icya gatandatu rero, nk'uko nari nabivuze mbere, yuko ari igihugu cyakira ama immigrant cyane, bituma biba igihugu kiri gifite diversity, ni igihugu giteza imbere diversity, ni igihugu muri policies zabo. Sasa rero ntago navuga ko Abanyekanada mu mitwe yabo bakunda diversity, ntago ari bose, ariko at least iyo usanga amategeko ariho aba yagerageje kuba yarwanya ubusumbane bushingiye kuri race. Muri policies bari kugenda bazihindura, mbere bari bafite policies imbi zidakunda ziri racist, ariko ubu ngubu bari kugenda bazihindura, aho bigeze ubu ngubu igeze mu rwego rwiza, aho muri policies usanga ku kazi iyo mutangiye akazi hari kontra musinya, buri mukozi ukora aho ngaho aba yayisomye, bamwigishije yuko
buri muntu wese afite uburenganzira bwo kuba yakora aho ngaho, afite uburenganzira bwo kubahwa, afite uburenganzira bwo kuvuga uko abyumva, nta ushobora kumwima ijambo, nta ushobora kumukandamiza, kandi iyo wakandamije mugenzi wawe wirukanwa niba wamukandamije bitewe n'uko ari atari umuzungu ya niba nyine niba atari white ari iyindi rase. Hari ibintu byinshi babigisha ubyicabyisha gutyo, ariko uba ufite aho uri bujye kuregera. Ntatinze rero, ntabwo nshaka ko iyi video iza kuba ndende, reka mbende cyangaha. Mwakoze kubana nanjye, mwibuke gusubscribinga iyi video, uyisharinge mugenzi wawe, hanyuma naho ubutaha. Murakoze.